Bihe byiza bakunzi ba 95 nibice bitatu BNBFM mu mwezi turi mu Nzove ikipe ya Rayon Sports isanzwe ikorera imyitozo nta cyahindutse nubundi niho igiye gukomeza gukora imyitozo nta gihindutse mu mwaka wa 2023-2024 imyitozo yawe ya mbere ifungura BNBFM umwezi turahabaye tugiye kureba byinshi ekipe igiye kubitangira burya umwitozo wa mbere usobanuye kinini ku mwaka w'imikino wa ekipe Rayon Sports itegerejwe ku marushanwa mpuzamahanga ya Confederation Cup ni Rayon Sports kandi nkwibutse ko iheruka igikombe cya shampiyona umwaka w'2019 ni ekipe abakunzi bayo bafite amasiko menshi bigendanye n'imyubakire yabo rero byose niyo mpamvu BNB twahisemo kuza kureba imyitozo y'ekipe ya mbere turebe se niki ihatse dore ko ishusho burya ya ekipe idatandukana na pre-season nubwo wenda atari ko twabyita ariko imyitozo yambye nubundi bo bagiye kuba bakora itegura umwaka w'imikino wabo imyitozo yabo ihatse iki ese barateganya iki amasura mashyashya yinjiye muri club ategerejwe nibindi byinshi cyane umuntu yakwibaza kuri ikipe ifite imbaga y'abafana bayikunda ari benshi tugiye kuba tumenyera hanga mu Nzove ntibukure ijisho kuri kamera yacu twebwe icyo tugiye kubakorera no kubahereza byinshi ikipe ya Rayon Sports izaba yerekana muri mwaka w'imikino iyi ni 95 n'ibice bitatu BNB FM umwezi Imyitozo ya Rayon Sports rero ikaba mu byukuri yamaze gutangira abakinnyi bashyashya si benshi bitabiriye imyitozo ya Rayon Sports ya mbere ariko n'ubundi uko iminsi igenda yigira imbere kuko uyu ni umwitozo wa mbere ikipe ya Rayon Sports ikoze bose bakomeza kugenda bitabira imyitozo nk'amakuru dukesha bamwe bo muri Rayon Sports Serumogo yahageze ari mu myitozo ndetse na Aimable bari gukorana imyitozo n'abandi n'imyitozo agaragamo kapiteni wabo rwatubyaye nawe akaba hari n'imyitozo mu byukuri ubona ko
yitabiriwe ifite ubwitabire buri hejuru abakunzi b'ikipe ya Rayon Sports bari bakumbuye babashije kuba bahagera yaba ababashije kwishyura bakaza kureba hano imyitozo imbere mu Nzove ku kibuga cy'imyitozo cya Nzove ndetse nabandi buriye ibi igipangu ko twavuga mu gikorona ko abakunzi ba Rayon Sports bari bafite amatsiko ahagize cyangwa se menshi yo kureba niki ekipe yabo ishobora kuba yarakoze mu kugura abakinnyi bashyashya amasura yagaragaye rero nayo ngayo mu byukuri yaratejwe cyane abanyamahanga mu byukuri nabo bikibazwa igihe batangirira imyitozo byose nibyo dukomeza kureba ni ryari batangira nejo cyangwa nejo bundi byose rwose kuguma kuri kamera yacu ubwo ni kuri screen yawe nawe ureba uko byose bigenda hamwe na BNB FM umwezi aha ni mu Nzove turi Itozo ya mbere ya Rayon Sports yaberaga mu Nzove isa nkaho imiragana ku musozo nkuko nibabwiye abafana benshi baje kureba imyitozo ya mbere y'ikipe yabo ni byinshi babonye niyo mvutwifuje kuganira n'abatubwire niki babonye mu myitozo ya mbere niki kandi cyangwa se butumwa ki baha ikipe yabo n'icyo bayifuzaho turi kumwe n'ufana wa Rayon Sports wambaye yewe n'imyambaro imwerekana gutandukanya n'abandi bafana bose bafana ndi makipe imbere mu gihugu ratangira twibwira unatubwire ukonye imyitozo ya mbere y'ikipe ya Rayon Sports maze nanye nitwa Niro Ravensa umwe ndo mufana wa Rayon Sports nkuko bigaragara ku ishusho nuwande banaho twahora nawe mu nzira yose arabona ko ndo mufana wa Rayon Sports waje ku myitozo ya mbere niki wari witeze ubonye iki imyitozo ya mbere y'Sports yibonye gute imyitozo ya Sports yibonye neza gusa twaje twiteze ko hari buze babakinnyi bashya batubwiye abanyamahanga ariko nabo babashe kuhagera gusa nyine imyitozo yari myiza ukurikije nkuko abakinnyi bose bo mu Rwanda b'abanyarwanda twaguze barahari Serumo agarahari hamwe na n'umwana Mabre uwo twavanye muri Gasogi na barahari urabona ko n'abakinnyi beza bari ku rwego rwiza ashobora kuzatugeza kure ni ikipe ya Rayon Sports ibikombe bikinirwa imbere hano mu gihugu bitewe n'ikipe kuyibonye urayiha amahirwe angana iki ese amarushanwa ya CAF Confederation Cup wowe nk'umufana urabona bishoboka ko mwagera mu matsinda mukabisubiramo nkurikije intwaro numva bamanuye birashoboka cyane kuko ku isoko ryo kugura abakinnyi Rayon Sports yari hagazeho neza kuko uko tubyumva yagiye igura abaje baba ba mbere mu makipe yabo hakaba abamajari wabatubwira bayifunga ifaso bataraza ndetse n'abandi bamaze gusinya barimo ba Yusef kandi tuzi ko ari abakinnyi bakomeye twebwe dufite icyizere cy'uko ikipe yacu izagera kure kwawe bwa mbere yarageze mu kimwe cya kane izagera mu kimwe cya kabiri yewe no kuri finali yahagera cyane bitewe n'aba zina bumvishe basinyishije turi kumwe n'undi mufana w'ikipe ya Rayon Sports ubwo twegere kugira ngo tubashe kuganira mugenzi wawe ati amazina yaguzwe ndetse ni byinshi byamaze gukorwa by'isoko ry'igwandigisha muri Rayon Sports biratanga icyizere tangira utwibwira nabo utubwiye nimba wemeranya nawe niba koko amazina Rayon Sports imaze kwinjiza nibyo mwifuza kuba mwazagira umwaka w'imikino 2023-2024 ubona bizakunda nibyo koko amazina abantu banze kuri Pastaway kwisura mu TV nagero nitabira imyitozo nimaze iminsi mbona ku social media ko baguza abakinnyi naje kureba abakinnyi bashasha bane nababonye baguze b'abanyarwanda harimo Serumogo harimo Emabure harimo twakwiye muri Gasogi bugingo akimu ndebye imyitozo mbona rwose bimeze neza bitewe nuko nizeye uko n'abandi banyamahanga afite nibeza ntabwo bafite kuri miroki uyu mwaka ntabwo bafite ku buryo barokirisa wowe urabona imyanya cyangwa se abakinnyi Sports yifuza kugira ngo nyine yabere Sports izatuma muririmba murera inshuro nyinshi urabona amazina nta kintu mushinze ubuyobozi bwarakoze byo agomba gukora ibisigaye ari uko mutegereje umwaka w'imikino ngo utangire ubundi amakipe muyaho ibyanyu ikibazo nuko abanyamahanga ntababonye neza ngiyango baracyarane babahageze ariko ndashingira inyuma kuri defense y'inyuma defense irafunze rwose defense irimo rwatubyaye irimo Emabure irimo Serumogo defense boye nta kibazo nuko gatika rifite icyizere kuko abakibaro Krise Aruna Musamajyari wa ni umukinnyi mwiza wa nationali y'u Burundi ha mu mwiza ama dufite Tamare ni umukinnyi mwiza ntabwo bafite pe nta namba
Ntabwo ufite. Ntabwo kuko niza bakiri banje. Gira ubutumwa uhereza abake bamusanzwe muhangana. Muri iminsi nacyo ubyangiye bisura ko byahoze aperi irasanzwe nihangana ridashira. Nimwegera hangaho ko muri babiri muhereza ubutumwa iki izo kipe musanzwe muhangana. Ngiye mu busabwe ntago ntinyakiyovu. Kipe umukeba nzini aperi rero ku buryo yarokirise nta mukinyi yarokirise urutonde rokirise ikiza ntabwo ababo baragaragara mu kibuga tubumva ku mafashosho media nabanye ntabwo mbabonye mu kibuga ariko icyo nzi nuko nange narokirise rezo ko narokirise mu buri mukinyi wese ni umukinyi w'igihugu cye yavuye mu national yavuye ntabwo bafite rero namba cyane ubwo rero bitewe nuko bwambe nabatsinze mfite abakinyi ntago nabarebeza cyane pe ariko noneho nuwe nzongera nabatsinze ko abakifite rero barutubona rifite bwanje dar îmi nebunește, coracora gătește ceva mobiluco, ca cu zilele bici, foarte bine mătăm în angine, trăci la gătire, așchiere de, cum obișnuiți, kita, nu conțin cu zâmnele. Aici e ca vada hari, vătrui cu vada hari, dar cu urile de, Nu am văzut niciodată.
Sinavuga ko yari igihe kinini kubera ko uko nari meze muri Kiyovu byamagaye uburenganzira bwo kugenda igihe cyose cyakiye kugenda kubera ko hari ibyo tubikanaga kandi muri kontra ibyo tubikanaga biravuga ko mu gihe bitarakemuka ngomba kugenda niba ndife icyo gihe rero twaganira na siporo kugira ngo ibiganiro byiza byafashe icyumweru Adversaire iteka bara adversaire ubu ngubu kubera ko ndi muri Rayon Sports na kazi najemo uwa adversaire n'abandi batugiye gukina n'abantu 15 amakipe 15 tugiye gukina so ndi muri cyo ndi muri cyo ubu nahanganaga na Rayon nahangana n'andi makipe ariko ubu ndi muri Rayon Sports so ndi mu kazi kandi akazi kanjye nizera ko ngakora neza nzashimisha wa Rayon Sports nzanakora akazi kanjye uko bikwiye kubera Imana inshallah bo mu myaka 3 ishize nabitekereje ko nta bantu banganiza uko bwijwe cyane ko ndangije kontra twaraganiye so urumva ntabwo byari kugura ko nakinira imyitozo ya mbere ni ibyishimo kuri njyewe kuba nambaye ubururu n'umweru nkaba nakoze imyitozo nishimye cyane transfer yanjye ukuntu imeze Rayon Sports ni ikipe nkuru so muri Kiyovu Sports nayisigajemo umwaka gusa barandirize nza bamayirize leta so ni bamaze kumayirize leta kwa Rayon Sports ni ikipe nkuru nagomba kwerekeza mu kane mfite intego z'uko nzasoza kuri na kimwe muri Rayon Sports ntacyo sinavuga ngo byagenze gutya na gutya gusa nuko nge numvikanye na perezida amarereza leta agombaga kwita mba free play ariko nabonye bavamo mbona bo bari kugura so mbona ko intego zitandukanye n'izanjye niyo mpamvu nabonye Rayon Sports mbona ibyo iri gukora numva ko ari ikipe nakwerekezamo kugira ngo igeze ku ntego zanjye bisa nkaho mu myaka 4-5 ishize aho gukina ari umwaka umwe muri club abe mu Buhinde Kiyovu ubise n'ikipe nta kindi njye ntabwo nyenekereza gukina mu Rwanda kubera ko kariyeri yanjye nyibarira gukina mu mahanga kubera ko nabo bateye imbere yaba rwego rw'umupira cyangwa rwego rw'amafaranga niyo mpamvu ngerageza gusinya umwaka umwe muri buri kipe ngiyemo kugira ngo ndebe ko nazamura urwego nkaba nabona opportunity yo kuba najya hanze abakinnyi buze n'abakinnyi beza n'abakinnyi tsanda muri Rayon Sports bari bamaze igihe bakinana ariko nk'uko nje muri Rayon Sports njinje gukina nta kindi kinzanye ntabwo njinje kujya hanze ariko ako n'akazi k'umutoza njye akazi kanjye ni ugukora imyitozo nkayikora neza umutoza agahitamo